Tetero, njyewe nabikubwiye kujya unyambariye imyenda, njye nkazinduka nambaye ibikanzu byawe wacona. Ariko ni papa, ibintu byanjye byo njye bindeba anjye ndavutse. Bitakureba se nyakureba, ibaye wowe wibere bihise wacyoma. Cyakoze nawe reka kubere papa, ahubwo twiguranire nanjye nibere. Nyemeje ndende kwiruka nkamenya imyenda byawe, warangiza ukaba ubirambere wawe. Rwose nijye udashaka kuba umupolisi, papa, ngende nigendeye ahubwo. Polisi ko ariyo nifomo yonyine ngira, nyirirwamo nkayiraramo, warangiza wowe ukabyuka uyambaye. Nubwo utasabye umugabo wa polisi, njye simba umupolisi, nanjye njye kuba umupolisi w'umugore. Umva, guhera ubwo nawe njye kuzambara iyo kanzu ya Matilda, ubwo baye Matilda mama bebe, nanjye nabaye papa bebe gatuza kandi. Are are are, mva nkubwire, njyewe isi nijoro mama bebe nkuriramo imyenda, gira vuba. Ntayo ndakuramura, ntayo ndakuramura, nayibariye, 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 ntayo ndakuramura. Ariko ari wowe ubarira iki wacyo nazo? Njyewe ubyutse unyambika ibi bikanzu byawe ngo wambaye uniform yanjye, nta n'isoni. Ariko undi kuko kubereye wakagumanye ntacyo Ariko bitwaye. Kambereye kuki wiswe umugore nkitwa umugabo? Ahubwo kana nigendeye. Ugenda ujya he? Nigendeye. Mama bebe, garuka. Cyakwaye. Jesus. Why are you running? Why are you running? Umva wowe, ubwatariye hano uhabwatarajwe n'iki? Ntabwo uri kumva ibyo nkubwira? Wicaye hano bari. Ako urambaza. Iyo wifashe ukanta mu buriri, nkagira ngo basi ugiye no gushaka ikura, ukaza kwicara ku muryango ubyuka uhadundaraye, uba uhadundaraye mu biki? Mbese ujya mu nkomeze nikorere uriya mutwaro wawe? Iki umutwaro? Wowe uratinyuka ukanshyiraho ruriya rutwaro rwawe, ubona nzabimarisha. Niba ubizi ko ari umutwaro wankuraga iwacu, uzi ko ntawo mfite. Salamu alaikum wa None iwanyu ko bari barakunaniwe n'ubundi, wari kuza iwanyu ukumva ko ariho bizakunda? Ehe, wumvaga rero unzanye kuza hirwa nicaye, ibyanzanye ibyanzanye. Nari mbizi ni mwebwe nanone, abantu babiri, umugore n'umugabo, ni abashyosyorana ku karubanda. Ntabwo muzi kubika amajwi yanyu mu cyumba, mugakemura ibibazo byanyu mu cyumba? Ariko nkawe wagiye kureba. Muranzindura, murankangura, mwirirwa muntera n'umwawe. Aguteye umwaka ute? Wagiye uguma mu nzu yawe, ujya he? Ureba ibitakureba, ujya he? Umugore n'umugabo Ibyo ndetse n'abagira ntibikureba. inama, ibibazo byabo babikemurira mu nzu, ntabwo babikemurira ku karubanda. Si iwacu se? Muba muri kunzindura, mwagiye mubika ayo majwi yanyu mukavuga Aha aho gake. dusanze si Nta iwacu. soni, umugore n'umugabo ukuntu muzinduka mubika nk'inkoko za saa 9, nta soni. Aya miti wowe ufata. Yiki? Ntayafata, wabona Niyo mpamvu byanakuye. atagira n'ubwenge. Wabona byanakuye. Mbese mbabwire. Ibiki bikundana n'abantu. Umugabo wawe yaragowe, wa mugore we, ugira Yaguha wate? ugira Yaguha wate? amahane. Ureba ibikureba, ndekera umugabo. Why are you running? Urandebera demada uri kubyuka unyirukankana mu gihe abandi barimo bararya umunyenga kuri Banabasi wacyohe. Barabasi, ibyo birandeba, iki ntabwo ari ikijerekani kiza kwadufungira inzira. Ariko ni Barabasi. Ushinzwe muri kudutangira kudukereza kwigira mu kazi. Ngaho ko niba se tuvuga nk'icyana kinini, wagira ngo kiracyari muri berceau. Wa mugore, nturukire umugore leta ngo nyoko. Cisha make mugabo, nubwo ndi kwirukankana n'umugore wanjye, ndamukunda. Bakundwa bagusuka mu kigega cyuzuye amazirantoki wanjye, urareba ugasanga ari wowe n'umugore wawe, umugabo arinda. Umugabo n'umugore wawe. Wakabimenye se ko uri imbwa, utari umugabo? Kizima ni uko mbizi mada, bavuze ngo. Reka, uyu ni umugabo wanjye. Ariko ni umugabo mbwa. Mwigusakuriza ati kujyana mugendesha amaguru n'inkweto, ubwo umugore n'undi, umugabo n'inda chéri, twigende. Nababwiye ngo umugore ni uwanjye, none murimo muradushakaho iki? Sha. Mwabwiye. Rwose uri umugabo mbwa, mutuvire mu nzira tujye kwisarira, tureke gukomeza kuvugana namwe ubuntu bw'ubutaka. Ahubwo mwidute muvuye ku mwanya. Ibimahuro bibiri. Byabura kujya gusaba akazi? Byabura gute se n'igisararanswa twize kwigisha muri sarayi? Ibyo byabaye. Ntabwo bankoze amavi n'igisararanswa nigishaga, ntabwo rwose byavamo. Ubu se wagishimaho ninde nk'ugukundere? Ndajya kwaka akazi neza barakampa, kuko njye nzi igisararanswa, nta n'uwakindusha bazaza. Ninde se wakivuga nk'uko nkivuga ahubwo? Ariko chéri, waretse ntukuramo pasi. Nkuraho se nabaye iki? Uri kubona ntari muzima? Ariko abakobwa b'iyi minsi da, unkoraho se ni igihe icyo utazi. Dore windukire undebe. Wambonye? Yewe muberana n'abakobwa. Ibaze mama ambonye. Mu rugo se aho ndara wowe uraharara. Izashyira amarara. Ntabwo uzaharara. Nta na gahunda mfitanye nawe, njye nanze ubukobwa bwose buriho kandi njyewe usibye n'ibyo ngibyo. Ariko urimo uragenda ujyayo. Ese kuko mfata bundi kandi njyewe nzishinganisha kuri polisi. Abakobwa b'iyi minsi mwabaye muto. Ariko umuntu ukaba yawe. Humura uzabona umugabo ugukwiye. Niba se ari weho nabo. Ariko ndavuga. Wahiye.